mu bihe byo kwiyamamaza twumvaga kenshi kuri benshi ya ntero yagiraga iti ni wowe. Karame nanone wagabiye rubanda akarugarura rutemba niwe shema ry'u Rwanda uwo bato n'abakuru bavuga imyato. Jeweho ayoboza rake kubera ko je nari namuze kubera ko no muri Uganda je nakoranye nawe yari Director of Military Intelligence nanjye nkora in the same department. Nababwiye adupangira kosi y'umwaka umwe n'amezi 4 akaza no kuyikurozinga n'amagambo yavuze. Nabonye Kagame Paul ahagarika genocide yakorewe abatutsi. Nabonye Kagame Paul acyura impunzi twari turimo dusaba yangwa mu mahanga. Nabonye Kagame Paul yigisha abana bose. Yumvise imvugo ya kera ngo abagore ntacyo bashoboye ati ntibishoboka. Nyampinga mutima w'urugo byara abantu ntacyo ashoboye. Ndabaha ijambo mbaha agaciro batinyuke bagana ishuri nibajijuka ivyo badashobora bizashoboka. Reka nsozereze kuri icyo nise amahirwe nahawe na Président de la République. L'opportunité qui m'a été offerte est pour moi un sujet de fierté et de privilège. Parce que, en réalité, je ne suis pas la personne que j'étais il y a 10 ans sur le plan professionnel, sur d'autres plans aussi, et je le dois surtout au Président de la République que je remercie infiniment. Oh, agubwe neza. Mana ya muduhaye izamukomereze mu buntu bwayo kandi ubwo Yesu azabagarutse azatugenda imbere adushikirize Imana ya muduhaye iti ngabanyarwanda bampaye ndabakuzaniye. Perezida Paul Kagame ku rwego twamubonyeho kugira ngo tumubone igisobanuro byaratunaniye. Igisobanuro cye ni umuntu watugejeje ku bintu tutakekaga ko twageraho. Kumva ko navuga ibya perezida akora k'abanyarwanda birarenze. Imyaka rero amaze Imana izamwongerera indi yo kuramba. Isabukuru nziza nyakubahwa Perezida wa Repubulika Paul Kagame tukwifurije kuramba imyaka ibihumbi. Babyeyi mubyara bahanga muhanga bitaro guhangana basabye urubanza nimundeke mbanze mparirwa inganzo natangiye kera umwanzi jyaneye intondo seze nseti birenge maze ngize nti ntore zirusha intambwe komeza iryo kambo rirambane mu rwambyaye amahoro azaraguhungabana akomeza sagirwa Gasabo. Secret memory. Keep the memory.